Baby, baby. Baby. Kazuba. No. Ndashima Imana basi kugihumeka. Kazuba, gira vuba ukanguke tujye ku ishuri, sibyo? Abanyeshuri ku ishuri bagukumbuye, sibyo? Ngiye vuba ngende, navuye ku ishuri nta ababyeyi batabizi ko nje hano. Kazuba. Nari ngiye kugenda no kuba tutabonanye nk'umuntu akangutse. Urumva umeze ute se? Tuza, tuza. Shyira akaboko hasi. Urumva umeze ute? Umeze neza? Urumva hari ikigenda? Yego. Nari ngukumbuye, sibyo? Nawe wari unkumbuye? Wari unkumbuye? Teacher yarakubuze, teacher wa history yarakubuze, urabizi ko ari wowe ubasha guperforminga neza, ariko arabizi nawe ko bino byakubayeho. Urabizi ko history ari guperforminga neza, kandi teacher nawe arabizi ko ibintu byakubayeho. Bari gutegura uburyo ki bazaza, ariko njye narebye ndavuga ati ntabwo nageze icyo gihe. Bari barasetinze ko bazaza cyumweru gitaha, ariko njye narebye mbona kwihangana ntabwo mbishoboye, ndavuga ati kansibuke nze ndebe ukuntu umeze, basi ubwo ubasha kureba, basi ukanambona, ndabishimira Imana, sibyo? Kazuba. Ndebe wowe uwahe? Urinde? Urinde? Kazuba turigana. Ninde wakohereje hano? Ninde wakubwiye ngo uze hano? Nawe. Nyawe. Ninde byonyine, ninde waguhaye uburenganzira bwo kuza hano ukaza ukanicara hano ku gitanda? Nuko numvise ko Kazuba yagize ikibazo. Yagira ikibazo se? Hari uwakubwiye ngo uze hano? Hari uwabikubwiye? Mwana, nturi ikigeragezo. Umva, reka nkubwire wa muhungu, ntuzongere kugaruka hano, urumva? Ntuzongere kugaruka hano, ndakubujije, ndanakwiyamye. Niba mwigana ntabwo biguha uburenganzira bwo kuza uko wiyobora. Mbese mwigana muri uwa babiri? Muri babiri mwenyine? Cyangwa ahubwo hari ibyo urimo kumushoramo, wabona yaranakoze n'impanuka hari ibyo mwari murimo. Hey, ushaka kudushikira umwana mbese, ukamugira nkawe. Mbabarira, sinzongere kukubona hano, urumva? Sinzongere kukubona n'undi munsi. Ujye ushogoshera ushaka iyo ujya. Uramureba iki se? Uramureba iki? Ntacyo, nuko ntacyo nari kumara gusa ndebe uko ameze, mubwira niba ku ishuri uko bimeze. Kwishu yabikubajije se? Uraza ubimubwira, yabikubajije? Eh? Ukuntu arembye uku nguku, urumva uri uwo kumubwira ibyo ku ishuri? Uzi ikintu ngiye gukorera? Ngiye kugusohora, ngiye kugusohora, kandi ntuzongere kuza hano, urumva? Ntuzongere kuza hano. Umunsi uzongera kuza hano nzahangana nawe, nzagira ne zamura ububinga bwawe usohoke hano. Ikindi, umurebe wirebe no muri uyu mutwe wawe, ntuzongere gutekereza mu maso. Ntuzongere gutekereza mu ndi gake gake. Sohoka, sohoka se, nzongere kukubona uza hano. Wowe. Ni meza, turashima Imana. Ese mugereye kujya? Sa turaho n'uburwayi bw'umwana wenda navuga ngo buroroshye, ariko imiti afata irahenze. Kada. Irahenze. Mbese usanga akazi karabaye mbese ni akazi ko gukomeza kwizengurukaho. So, urumva iyi miti anywa, iyi miti arimo gufata, nk'ubu ejo bundi nibwo nabaye nk'ugiye gukoresha contrôle, n'ubundi mpita nsanga muganga ati afite nk'ukwezi cyangwa amezi 2 kuba agifata iyi miti. Kada. Ariko yari yashize cyangwa yari yababaye? None ubu ngubu ordonnance y'imiti bampaye yonyine ntabwo iri munsi y'70,000. Umva ngo niriwe niruka mu mujyi hose, ni imiti itatu iriho, aho ngeze nkahasanga ibiri, umwe ntawe. Kada. Aho ngeze nkahasanga umwe, indi ibiri ntayo. Ugasanga nkibaza, ugasanga nturi bufate umuti umwe ngo undi uzajye kuwushaka ahandi. Ariko hari uwo bandangiye, hari ivuriro bandangiye Sonatube nshobora kuzajyaho ejo, aga farumasi plutôt, nkayakura ko nayibonera rimwe, ariko irahenze. Irahenze, ahubwo ndi kumva uri no kwizengurukaho, ariko nigeze ko Jack yagufasha, umwe akajya ahangaha undi akajya ahangaha, nk'ubwo wenda uri kwa muganga nawe akaba ari kuri farumasi, mukana kuri telefone, ku buryo nyine muhuriza hamwe ntuvunike cyane. Nawe ibyo yaba yirukamo ntabwo biba bimworoheye, yarantya ngasanga yagiye, kandi ubwo urumva ntabwo ko agiye ngo ujye kumubwira ngo buretse ngo ujye kureba imiti y'umwana. Hano ubu buzima bwa Kigali, uzi ko iyo wicaye nk'iminsi nk'ibiri uhita ubona ari nk'umwaka wicaye. Uraryama ukajya mu nzu, inzu ukazenguruka, ukajya mu cyumba kimwe ugafata ikindi. Noneho uruzu ruri hano rwo kurubanamo n'abana bangahe, umugore n'iki se? Ko twakomeje, kanze mbaze baze kuzana agashyi ko kunywa se? Shasi kugira ngo ndi kunywa nasenze. Okay. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Amakuru yo ku rusengero, umushumba araho? Hari aho ameze neza, ariko yari amaze iminsi yaragiye hanze, ariko urumvise bavuga ngo bino minsi ngo azaza. No ku cyumweru azaba ari ku rusengero. Okay. Shangiye ko uburwayi bw'umwana simeruka kuza mu materaniro. Nyine nanjye nari reka nce hano, nyine nari mvuye ruguru iriya. Ndavuga reka nce hano nyine ndebe uko umwana ameze, ariko ubwo biri kuza Imana ihabwe icyubahiro. Sha biraza, imiti mwarayifata akajya ku Ubwo atameze neza. Jackie. Kuntera isoni se nyine. Kuri. Atayirwandikazi. Umeze neza se? Meze bo feza se ko utambwiye se ko wansuye? Iyo nari mvuye ruguru iriya kureba Divine, ndavuga ngo reka ncana ndebe uko umwana ameze. Ntabwo nyine nari nabiteguye, nuko nabwo se abantu barwaje umwana, simperuka ndebe uko umwana ameze. Yego. Noneho. Mbonye ninjira muraceceka. Oya. Irancanga. Ntabwo uceceka kuri. Umuntu yakinjira mukagumya mukaganira, ngomba kumuhereza icyubahiro cye. Ntabwo mfite akazi mu kanya, ngiye kuruhukaho gato gato cyane. Ikibazo. Umeze bo? Meze bo. Sharisha nawe mvuga aya hari igihe ariko turi mujye mutugabanya. Uramutse ugiye rero ntarabyuka. Ndabasezera, ndamubaza ko utarasinzira. Ndamusezera kabiri, chéri, genda. Sawa. Umushahara ubuze ko muri umwe mu mibiri ibiri. Fe ko mumbonye mugaceceka, So. Wavugaga iki? Kiki? Ni iki wabwiraga umugabo wanjye gitumye umbona ugaceceka? Kuki udakomeje ngo uvuge? Nizere ko nta kintu wamubwiye ku bijyanye n'impanuka. Nizere ko nta fe, nizere ko utabumbuye umunwa wawe ngo uvuge, sibyo? Kuko Gusa ugenda ikiragi rero, ikibazo cyawe ni kimwe. Ushobora kumubwira ati: "Ese ko wadusuye gutya na gutya?" Ese ahubwo rero Mbibonye ndahageze uraceceka, kuki udakomeje ngo uvuge se? Eh? Ariko cyane ntabwo uzi ko wavugishaga umugabo wanjye, uza no mu rugo rwanjye ntunambwire ko waje. Mba mubwire Jackie, njye ntabwo ndi umugore w'umupfapfa. Umugabo wawe yicaye aho ngaho, ntabwo nenda kumutwara, urabizi yuko mbabarira. Rero ka nkubwire fe, ugize ikintu uvuga, njye ntitaye ko turi n'inshuti, mva nakora agashya wambona pe. Ndakumenyesha ko ntatinya gupfa kandi aho kuba imva, yego. Waba Ntabwo nzi icyo bavuga. Ubundi se waba ufite Uri ubwenge kumva? bwinshi? Ikindi kandi niyo nabivuga nta kosa naba nkoze, cyane ko ntanabivuze, ariko niteguye gupfa nzize ukuri. Igihe nzahanira ukuri. Niba uzi ukuntu Madiba, ujya umenya amateka Ntabwo y'ubuzima bwa Madiba. Ibyo ntabwo ibyo bindeba. Yego. Ibyo ntabwo Rero bindeba. ndi ready yo gupfa. Yeee. Fe, ugiye tuvuze, ubwo ugiye hari icyo tuvuze. Niba ari wowe waka ndengeye unge nganiriza iki? Ntabwo byamera neza cyane. Hano ndabona byatangiye kuza. Sibyo? Kanjye ugafata nkaho nyine nta kintu kiriho, ufite wigengesera. Ni gake gake, ndabona wanakize. Ibitindaho. Nari ngukumbuye yewe, nzahara mu bitaro numvaga mfite ikintu cy'ikiniga. Byarize. Nararize, noneho njya kubona mbona hinjiye mama wawe, kandi si mama wawe. Yanti. Aunty. Ambwira amagambo ahambwa ati: "Nzongera kukuvugisha," ibintu nk'ibyo ngibyo. Nanjye mu gutekereza ntazongera kukuvugisha. Nzumva nyine byashoboka, ariko aunty niko ameze. Ariko nta kibazo, ubwo twabasha kubicamo tukabihandoringa. Ibibazo birakomeye, aunty uri hariya ni isasu. Ikintu ushimira Imana ni uko yagukijije. Njye navuga ati: "Niramuka igutwaye, nanjye nzagusanga uzawe." Bazita nazi. Ni uko nari kugusanga. Yego. Nari kugusanga uzawe. Mbaze mfata gake ariko. Gakeya ariko. Nyine uri kugakwega nkatarumva akavuyo. Njye ntabyibagiwe kuko nabonye ko wakize, ubu numva hose byarangiye. Ntabwo ndakira neza nyine cyane. Yego. Akavanda yanyuze. Noneho hari ikintu ndi gushaka. Ndashaka ko hari amasomo y'akabarenga, ari amasomo twakoze udahari. Sinifuza ko uzatsinda. Gucuranga. Ahubwo ndashaka kukubwira kugira ngo bibe byiza, sibyo? Umbwire niba ari kubyemera, nta kuntu nyine waza nkagufasha nyine kugusobanurira kugira ngo nyine usubire kuri rythme wari uriho. Nkazi iwanyu? Eka, reka reka reka, aunty yanyica, mana. Ntuzi yabimenya. Reba nk'uku nguku tuba tuvuye ku ishuri ukahita uza. Ubu n'ubu ari kubara iminota, ari kubara iminota, ndagerayo. Kazuba, wari uri he? Aunty, ni saa Ushobora sita. kumubeshya ku ishuri habaye match, urabizi. Nkakina se? Oya, ukareba bari gukina. Sha baby, mba mfite imirimo myinshi yo gukora hano, urumva rero kereka wenda uje mu rugo, ako nyine nabwo ni ku minota. Mwaza se adahari? Nk'ubwo bashobora kuba atarataha cyangwa wenda. Ibaza hasanze kandi yarambwiye ngo ninzongere kuvugana nawe, ngayibaza. Nta kintu yagutwara, mama. Ese ko ari umunwa katagukubita, n'ukuntu uri bogari wahita umukubita? Maze ko nakagera ukabona uri kuntera isoni. Aragenda. Wowe nyemerera kuwa gatandatu basi, umubwire uzashaka ukuntu umubeshya, abyumva. Nurangiza uze mu rugo musobanurire, niba na ngombwa nzaza iwanyu. Iwanyu kandi? Baby, iwanyu aunty abimenye bazabona. Ndabizi wabyemeye, ndabizi wabyemeye. Baby, ntabwo mbizi neza, ariko okay, ni ukuza, ariko iminota 5, ngo nawe nyine uzayigerageza usobanure vuba vuba. Iminota 5: 1, 2, 3, 4, 5. Si kugira ngo igere habaye ibintu byinshi, sibyo? Cyangwa no ku ishuri. Biramutse bibaye na byiza twakwiyongeza, wowe ukagumya ukiga nyine, bigasaba kugira ngo ubashe kuba watsinda. Ako sha, ari ibintu rero utajya urumva, aunty ntabwo namubwira ko nari nagiye kwiga, yanyica. Ega ujye wibuka ko man hari atari mu rugo, sibyo? Ndabizi. Sawa rero, n'ubundi amasomo ntabwo ajya arangira ino. Yeah. Komeze ubuzima abana, ntabwo nzatsindwa, ndabizi. Nawe komeza nawe, nuko nari ngomba kuguhobera. Neza uramubite na. Gakeya, ndaguhobera gakeya. Sha man, mba mbarazi. Utazi iki? Ku ishuri uvuga kugobera, kugobera, ah. Ariko nari mbikumbuye. Ntabwo byabura, nanjye nari mbikumbuye. Ariko bazahita mbonye. Oya, ntacyo yagutwara, wamubwira ati Nahita nkureka. Nta muhungu ni umuclassmate wanjye, ni inshuti yanjye, ntacyo yagutwara. Yatubwira ati niwe mu classmate wenyine ugira. Ahubwo umva, sibyo? Reka wenda nze kuza nimugoroba nsoje nyine, sinasangahe? Nimugoroba nka saa 10. Saa 10 uziko ziri hafi kugera. Nyine ugenda uhita wiyambura none aha ngaha uhita uza. Yego, ko ubu ngubu ndasanga icyombo kinegereje. Ese uroza ibyo ngo umeze gutya? Akasha, ari ibintu. Waje se ngufasha? Akareka tugende nonaha, arumva noneho nze gutaha nimugoroba mubwiye ko nanatashye gakeya nkabarwaye akaranyica. Okay, tugende. Urakoze. Ganiriza iki? Ese nkora iki? Uri mbese uriyumva ute? Uriyumva ute kuba wamemukira inshuro ebyiri? Ubwa mbere warambeshye, ubwa kabiri urambeshye. Mbese urumva, mbwira, urumva mbese, urumva byakungura iki kuba nakomeza gutakaza amafaranga gusa, nta kintu kizima umuri habe na gato? Eh? Urumva bikungura iki? Mbwiza ukuri, ese ni iki kikunanira ko nkuzi? Mbese ni iki cyakunaniye? Amaja, urazi ko atari akazi ka mbere twari dukoranye. None ariko vuga, kuko unyaka amafaranga uravuga, sinzi impamvu urimo kuvuga gahoro. Ku kazi nanjye ndi gukora kagiye kazamo udutotsi ntazi impamvu yatwo, kazamo imitego yica nkiriya. Ariko mabuja, umbabarire pe, umbabarire. Ndazi ko nanjye arije, nanjye byambabaza, ariko ndagusezeraniye ko noneho ngiye kwikosora. Ariko se uhora wikosora? Huh? Mbwira, ese ntabwo mbyumva. Warambwiye ati ibintu ndabikoze birarangiye, nyuma mbona ntacyo wakoze. Ku nshuro ya kabiri ndakubwira ngo genda nonaha ubu. Huh? Njya kumva none ngo byanze. Ese ari wowe ukomeza gutakaza amafaranga? Okay, ishyira mu mwanya wanjye, mbe wowe. Ariko rero mabuja. Wambwira ngo iki? Ese wankorera iki? Ariko rero nakoroye ndakabya. Dore impamvu. Mabuja, umva rero dusase inzobe noneho. Yes, yisase. Urazi ko ntabwo ari akazi ka mbere, si aka kabiri, si aka gatatu, si aka kane ngukoreye None? cyangwa se dukorana. None? Nta kazi na kamwe kari bwapfe. None Rero ni nawe hano ni iki kibura? Ese naguha amafaranga make utansabye? Dore igituma rero uriya mwana ntamushaka, arambangamira, arambangamira pe. Niyo mpamvu nshaka kava mu nzira. Arambangamira hasi no hejuru. Reba nk'ubu ntikirataha. Ngwino, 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 ngwino. Uramubona urana amasazi. Vayo, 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 kandi jya wihuta. Cara hano, cara shahi, cara, cara. Zana hano rero. Uratonekaye? Hmm? Kambaze neza, uba uvuye mu bagabo nawe ndebera. Hmm? Uvuye mu bagabo, kandebe ko nta n'amacupa y'amayoga uzanyemo. Mami, nta kintu kirimo. Nyenyenyankenyemo. Uvuye mu bagabo, uvuye gusambana. Dore nawe reba, ubu avuye ku ishuri. Reba aho nkubwira ngo arambangamira. Reba. Reba amakayi, reba amakayi yatumye yirirwayo kugeza aya masaha. Ntabwo uzi ko ari ibizamini nakoze, nari ndi kwiga, ni ukuri. Ndebera, ngaho reba, wabibonye? Ubaye amasaha wari uri? Mami, nari ndi kwiga, ni ukuri. Shaho, ujya uvuga rwose. Ntabwo mba nshaka ko uvuye. Mami, nari nagiye. Ni abahe bakiriya se none uyu munsi wabonye? Huh? Byari biryoshye se? Byari biryoshye? Ubu se umukozeho ngo ndagutonetse? Se mami, urabiyoboye koko ko navunitse? Waravunitse? Kuki wavunitse gake se? Ubu koko ngo yaravunitse, wabibonye ko yavunitse? Ariko ni umwana, mubabarire ya abantu. Ni karibu, ntabwo hakinze. Muraho. Kazakira si meza se ayangaya? Ngo genda chérie, genda mama. Fata neza utababara. Gende, ngaho genda. Ntiwongere kuryamira uko kuboko. Nibyo nakubwiye rero. Yego, ni karibu. Uyu mwana Aratoneka, arasinze mama. Uyu mwana, umva mana, afashwe nka bucura, simbizi kabisa. Ahubwo se nizeye ko icayi kihari. Yahaha, kiri akibuza se ryarimo. Ni karibu muri isanga. Yego. Nitwa Joseline. Ndi umukozi wo muri orphelinat, tureberera abana. Ubwo mwaje gutwara umwana hari amasezerano mwasinye. Yuko mwamutwaye. Yego, Okay. ni njyewe. Ni wowe. Twamenye amakuru ko umwana adafashwe neza. Nkaba nari nzanye aya masezerano, wabibonye ko ari wowe wayasinye, kugira ngo uyarebe, hanyuma tuguhe umwanya ubitekerezeho, kugira ngo tuzafate umwana tumuhe umuryango umukwiriye.